narindimo ntembera nahuye n'iri tangazo, ni itangazo riri gucaracara ku mbuga zitandukanye za WhatsApp, za Instagram, Twitter n'ahandi. Ndavuga ni muri ya gahunda yacu twatangiye yo kugenda tubagezaho utuntu ducaracara cyangwa se amakuru mashya. Reka tubagezeho iri tangazo rya Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente. Ni itangazo riri kugenda ricaracara ku mbuga zitandukanye no mu binyamakuru bitandukanye. Ni itangazo ryasinywe mu izina rya Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Ni itangazo ryasohotse ku itariki 8 z'ukwezi kwa 8 2023. Ni itangazo ryasohotse nyuma y'isesengura rimaze gukorwa ikagaragaza ko bamwe mu bayobozi badashoboye kuzuza inshingano zabo bo mu majyaruguru y'u Rwanda, harimo cyane cyane gusigasira ubumwe bw'abanyarwanda nka rimwe mu mahame remezo leta y'u Rwanda yiyemeje kugenderaho. Abayobozi bakwiye kuba bashyira imbere nyuma y'ibindi byose. Ubumwe bw'abanyarwanda ninakorwaho. None kuwa 8 Kanama 2023 abayobozi bakurikira bo mu majyaruguru bakuwe mu mirimo. Mu biro by'intara y'amajyaruguru, Musayija Geoffrey wari umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara y'amajyaruguru yakuwe mu nshingano, hashyizweho Nzabonimpa Emmanuel nk'umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara y'agateganyo. Mu karere ka Musanze, Lamuri Janvier umuyobozi w'akarere yakuwe mu nshingano, hashyizweho Bizimana Hamisi nk'umuyobozi w'akarere w'agateganyo. Kamanzi Axel wari umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage cyangwa se Vice Maire Affaires Sociales yakuwe mu nshingano. Witwa Twagirimana Innocent wari umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinigi, uyu nawe yakuwe mu nshingano. Musabyimana François wari umuyobozi ushinzwe ubutegetsi n'abakozi yakuwe mu nshingano wo mu karere ka Musanze. Karere ka Gakenke, Nizeyimana Jean Marie Vianney wari umuyobozi w'akarere yakuwe mu nshingano, hashyizweho Niyonsenga Aimé François nk'umuyobozi w'akarere w'agateganyo. Nsanzabandi Rushema Charles wari umuyobozi mukuru w'imirimo rusange yakuwe mu nshingano. Kalisa Ngirumpatse Juste wari umuyobozi ushinzwe ubutegetsi n'abakozi mu karere ka Gakenke, nawe yakuwe mu nshingano. Museveni Songa Rusakuza wari umukozi ushinzwe gutanga amasoko mu karere ka Gakenke, nawe yakuwe mu nshingano. Kandi karere ka Burera, Uwanyigira Marie Chantal wari umuyobozi w'akarere yakuwe mu nshingano, hashyizweho Nshimiyimana Jean Baptiste nk'umuyobozi w'akarere by'agateganyo. Ibi byakoreye Kigali kuwa 8 Kanama 2023. Tubibutse ko Uwanyirigira Marie Chantal yayoboraga Burera kuva kuwa 6 Ukuboza 2019. Mbere yo gufata izi nshingano yabaye umukozi w'akarere ka Burera mu ishami ry'uburezi ushinzwe amashuri y'incuke, abanza n'amasomero y'abakuru. Abayobozi birukanywe nyuma y'ukwezi mu majyaruguru habaye igikorwa cyo kwimika umutware w'abakono. Tariki ya 9 Nyakanga 2023 nibwo mu murenge wa Kinigi ho mu karere ka Musanze habaye uwo muhango witabiriwe n'abayobozi bo mu nzego zitandukanye, abikorera n'abo mu nzego z'umutekano n'abandi. Ni igikorwa cyafashwe nk'ikigamije gucamo ibice abanyarwanda nyamara baranyuzwe cyangwa se baranyuze mu mateka nk'ayo ngayo ashaririye yagejeje igihugu kuri jenoside yakorewe abatutsi. Ibi byanatumye hategurwa inama nyunguranabitekerezo y'umuryango FPR Inkotanyi yahurije hamwe abanyamuryango bagera kuri 800 barimo abakada n'abayobozi bo ku rwego rw'igihugu i Rusororo ku ngoro y'umuryango FPR Inkotanyi. Baganira ku bibazo bitandukanye bibangamiye ubumwe bw'abanyarwanda. Nyuma y'inama abayobozi bo mu nzego nkuru bitabiriye cya gikorwa banditse bisegura ku mukuru w'igihugu, banasaba abanyarwanda imbabazi ku makosa akomeye bakoze yo kwitabira igikorwa nk'iki ngiki kigamije kubiba amacakubiri mu banyarwanda. Usibye abasabye imbabazi, hari n'abeguye ku nshingano zabo barimo uwari umuyobozi w'akarere ka Musanze wungirije ushinzwe ubukungu Rucyahanampuwe Andrew. Isesengura ryakozwe ryagaragaje ko ibyo abayobozi bakoze ari ukunyuranya n'indangagaciro zikwiriye kubaranga mu nshingano zabo.
itegeko nshinga ry'u Rwanda riha agaciro ubumwe bw'abanyarwanda nk'ikintu kidakinishwa, ndetse umutwe wa 3 mu ngingo yayo ya 10 mu gaka ka 2 isobanura ko leta y'u Rwanda yiyemeje kurandura burundu ivangura n'amacakubiri rishingiye ku bwoko, ku turere cyangwa ku kindi icyo ari cyo cyose, no gushyira imbere ubumwe bw'abanyarwanda. Twongeye tubibutse ko Wanyigira yayoboye akarere ka Burera kuva ku itariki 6 Ukuboza 2019 kugeza ku wa 8 Kanama 2023. Lamuri Janvier wari meya wa Musanze yakuye mu Mushingano asimburwa Bizimana Hamisi nk'uko twabivuze. Nzeyimana Jean Marie Vianney yirukanwe ku mwanya wo kuyobora akarere ka Gakenke yayoboraga kuva Ugushyingo 2021. Shatse ko yari amaze hafi imyaka 2 irenga. Bakunze kumva official rero twajya tubashimiye, dushimire bakanda subscribe, like, comment, share, dushimire udahwema kuduha igitekerezo ukanza akamenyetso ko guteranya mu gihe uri hanze y'u Rwanda 550 729 20 313. Waba uri mu Rwanda ni 072 99 20 313. Ku gitekerezo cyangwa inyunganizi tugaragara kuri za Facebook, za Instagram, nka page yacu yitwa Kumubumbe Official. Hasta la vista.